irabyubitse Imana irabyubitse itaguteje amarira Imana irabyubitse itaguteje ubugumba Imana irabyubitse itaguteje ubupfubyi Imana irabyubitse ibyakwiciye ubukwe Imana irabyubitse ibyagusenyeye urugo Imana irabyubitse Imana irabyubitse. Haleluya, haleluya. Mungu asifiwe, sifa ni zake milele na milele. Birakwiye ko dushima Kristo Yesu kubw'igikorwa gikomeye yakoze. Ntabwo dukwiriye kubivuga ku kanwa gusa, ahubwo tugomba no kumugaragaza aho tujya, aho twirirwa, mu byo dukora, mu mirimo dukora, mu bo dukorana. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ni ukuri nshuti z'Imana, ntangiye mbabwira ngo Imana yubike ibyakurwanyaga, Imana irwanye uburwayi bwawe, yubike malariya ku buzima bwawe, yubike abadayimoni ku buzima bwawe, yubike karande ku buzima bwawe. Imana niyubike ibyananiranye, ubushomeri bikuriho mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti. Uwiteka Imana twiringiye ntazaduhana, ni ukuri Uwiteka Imana twiringiye ntabwo azadukoza isoni. Aka kanya rero ntangiye mbasuhuza mwese munkurikirana hano kuri iyi channel, YouTube channel ya Pastor Gilbert Kalinzi. Ndabakunda cyane rwose, wowe ufata uyu mwanya w'umunota umwe ubiminota ingahe ukabasha kunkurikira. Uyu rero ni umunsi w'Iteka kongereye, ni umunsi w'umugisha kuri wowe, ni umunsi w'insinzi, ni umunsi w'impinduka, ni umunsi wo kurushaho gushaka mu maso y'Imana, kandi Imana ikakwigaragaza kuko irahari. Ngo tugomba kuyishakana umwete kandi tukayikoraho dukabakabye. Mu yandi magambo, mu ntekerezo zacu, mu byo dukora, iyo duhagurutse tugashaka Imana turayibona. Nuko ikora imirimo n'ibitangaza. Njya nkunda kuvuga ngo ikora ibyo tuzi n'ibyo tutazi. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. N'ibyo rero reka tubanze dusenge mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka Mwami Imana Nyiringabo, izina rikomeye rya Kristo Yesu w'i Nazareti, ndasenze muri aka kanya mwingingira Uwiteka kugira ngo wuruke uze yobora data icyigisho cy'uyu munsi, ijambo wandikishije, ijambo washyize ku mutima, kandi umurimo wampaye ni ukuri ntagufite ntacyo nakwishoboza, ariko ndakwingize kugira ngo wigaragaze muri byose mu izina rya Yesu Kristo. Niyo mpamvu rero nkwingingiye kugira ngo wuruke, tubabarire ibyaha n'ibicumuro, utobere gukiranirwa kose kwabayeho, maze Uwiteka wigaragaze. Wereza imbaraga z'Umwuka Wera zigaragaze ku buzima bwacu, maze zihindure byinshi. Iri jambo reka rimanukire kugira ngo rihindure benshi, kandi bajye baribwiriza n'abandi. Ugira icyo amenya, umuhe ubushobozi kugira ngo abashe gushira amanga no gushira ubwoba, kugira ngo abashe kubwira abandi. Urakoze yuko ubyumvishije data, ni uko urakoze icyubahiro n'ishimwe no guhimbazwa ibyawe no mu iteka ryose. Amen. Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Nshuti z'umusaraba, nshuti nkunda, ndabakunda cyane, ni ukuri. Hamwe n'ibyo rero reka dukomeze. Murabizi ko nababwiye ngo fata uyu mwanya ugerageze nibura, kuko ushobora kuba nta kanya ubona ko gusoma Bibiliya, ariko uyu mwanya niwo mwanya wawe naguhitiyemo, naguhaye. Imana yarabishoboje kugira ngo tubashe gufatanya. Ni umunsi ukomeye, ni umunsi w'umugisha kuri wowe. Naka ni akanya kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Ujye uza ushyireho uyu mwanya, urebe waba kuri telefone, kuri channel YouTube, ukurikirane Bibiliya, kuko ushobora kubura akanya, ariko aka kanya ushobora kuba uryamye ukabasha kumva ijambo ry'Imana. Reka dusome twihuse. Ubushize twagarukiye ku murongo wa 19 w'igice cya mbere, itangiriro. Imana iguha umugisha. Haleluya. Ikindi kandi iyi ni porogaramu nzajya nibura ngenekereza uko Imana ishoboje, bajya bisoma mu ndimi ebyiri, ni ugusoma mu Kinyarwanda ndetse ugasoma no mu rurimi rw'amahanga, mu Kizungu, mu Cyongereza. Imana nishoboza tuzabishyira no mu zindi ndimi nk'Igifaransa. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Hamwe n'ibyo rero reka dusome. Dear listeners,
who are following me on this channel. Thank you for coming, and thank you for sharing with me. This is the word of God. So last time we stopped at verse 19. We still at the still in the same chapter. The Bible. We started reading from the book of Genesis, chapter 1. Up to now, we read the verse 19. So now, we are going to read the verse 20. Murakoze cyane, uyu munsi rero tugiye gusoma guhera ku murongo wa 20. Imana ishimwe kandi habwe ikibaro. Umutwa nkuko bigaragara turi kureba icyo bita turi kureba uyu mutwe w'amagambo uvuga ibyerekeye n'iremwa. Mu yandi magambo, the Bible says in English that it is the story of creation. The story of creation. Ni ukuvuga ngo ni amateka y'uko Imana yaremye. Reka rero dukomeze, Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Turasoma umurongo wa 20. Imana iravuga iti, haleluya. Imana iravuga iti amazi yuzuremo ibyigenza byinshi cyane. Imana iravuga iti amazi yuzuremo ibyigenza byinshi cyane bifite ubugingo, kandi inyoni n'ibisiga biguruke mu isanzure ry'ijuru. 21. Imana irema ibifite ibifi binini byo mu nyanja n'ibintu byose byigenza bifite ubugingo, amazi biyuzuramo nk'uko amoko yabyo ari. Irema n'inyoni n'ibisiga byose nk'uko amoko yabyo ari. Imana ibona ko ari byiza. Umurongo wa 22. Imana ibiha umugisha iti mwororoke mugwire mwuzure amazi mu nyanja, inyoni n'ibisiga byororoke mu isi. 23. Buragoroba buracya, uwo ni umunsi wa 5. Reka dusome muri Bibiliya y'Icyongereza guhera ku murongo wa 20 tugeze kuri 23. Let's read in the English Bible. The Bible says we are going just to read from verse 20 up to 23. Let's read in the name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Then God commanded, let the water be filled with many kinds of living beings, and let the air be filled with birds. So God created the greatest monsters, all kinds of creatures that live in the water, and all kinds of birds. And God was pleased with what he saw. 22nd, he blessed them all, and he told the creatures that live in the water to reproduce and to fill the sea, and I told the birds to increase in number. Evening passed and the morning came. That was the 5th day. Hallelujah. Hano tuyabonye ko Imana yaremye ibifi, ibinyoni, ibice byose, nuko ibyigenza byose ibigenda mu mazi ibirabirema. Ngira ngo babwire ko nta muntu n'umwe wigeze arema. Ni niyo mpamvu rero nta wundi ufite control y'ibi bintu, nta wundi ufite ubugenzuzi. There is no other one all over the world. Nta muntu n'umwe ufite control y'ibintu byose biri mu isi uretse Uwiteka Umwami Imana Nyiringabo. Iyo ategetse biraba, byose biri munsi y'ikiganza cye. Reka dukomeze dusome murongo wa 24. Imana iravuga iti isi izane ibifite ubugingo, amatungo bikuruka nk'uko amoko yabyo ari, n'inyamaswa zo mu isi nk'uko amoko yazo ari, biba bityo. 25. Imana irema inyamaswa zo mu isi nk'uko amoko yazo ari, amatungo nk'uko amoko yayo ari, n'ibintu byose bikuruka hasi nk'uko amoko yabyo ari. Imana ibona ko ari byiza. Let's read in the Bible, the English Bible. The English Bible, we read the verse 24 and 24. Let's read in the name of Jesus. 24. Then God commanded, let the earth produce all kinds of animal life, domestic and wild, large and small. And it was done. So God made them all, and he was pleased with what he saw. Hallelujah. God was pleased with what he saw.
haleluya. Imana imaze kwitegereza ibyo yaremye yanezezwaga nabyo. Nagira ngo nkubwire aka kanya nawe inshuti muvandimwe, Imana iyo ikwitegereje nayo inezezwa no kubayeho, inezezwa no kubona uri mwiza, inezezwa no kubona werekanirwa urukundo muri yo. Ariko ahangaha ni ukwitonda cyane. Niba Imana yarakuremye ntabwo ugomba kwitwara uko ubishaka, ahubwo ugomba kubahiriza ibyo usabwa, amategeko n'amabwiriza yayo, ukirinda icyane gisa nacyo, kuko iyo wamaze kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, wamaze kuba icyaremwe gishya. Haleluya. Ibya kera biba bishize, ngo byose biba bihindutse bishya. Ntabwo waba witwara uko wishakiye, kuko byo byonyine bikugiraho n'ingaruka. Niyo mpamvu rero nkubwira ngo nshuti muvandimwe, garukira aho ngaho niba ugendera mu byaha, uyu munsi wongeye wiyunge n'umuremyi wawe, kuko ntabwo waje ku isi kubw'impanuka. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Hamwe n'ibyo rero reka dusome umurongo ukomeye cyane, umurongo ukomeye cyane w'igitabo cy'Itangiriro, umurongo wa 26, n'ahantu nkunda cyane. Imana iravuga iti, tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe, batware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikururuka hasi cyose. Uyu murongo reka ngusome mu rurimi rw'icyongereza. Let's read this verse 26, chapter 1 in the book of still reading the book of Genesis, chapter 26. And then God said, and now we'll make human beings, they will be like us and resemble us, they will have power over the fish, the birds, and all animals, domestic and wild, large and small. Hallelujah. Imana yaremye umuntu kugira ngo atware, abashe kuyobora. Ijambo gutwara ni ijambo rikomeye. Ntabwo Imana yakuremye kugira ngo uyoborwe n'ibintu biri mu isi. Abantu benshi usanga bishora mu bwicanyi, mu businzi, mu byaha byose binyuranye, mu bugome, bicana kubera ibintu. Kandi ibintu nabyo bamara no kwicana bisize ibyo byaha n'ubundi bakabisiga. Niyo mpamvu rero Imana yaraturemye kugira ngo tubashe kubimanaginga. Nubitunga ntibiguteranye n'inshuti n'abavandimwe. Nubu ufite ubutunzi, ufite ayo mazu, ufite ama etaje, ufite ubutunzi bwose, ubasha kuba uri mu rwego runaka, uri mu buyobozi. Kora nk'ukorera umwami wagushyize ku isi, kora nk'ukorera Yesu Kristo umuremyi wawe, we kwitwara uko wishakiye, kuko byose muzabanwa. Bibiliya iravuga ngo buri wese azamurika ibyo yakoze imbere y'Imana. Ese Imana nikubaza ibyo wakoze, nuyimurikira uzayimurikira iki? Uzayimurikira ubugambanyi, uzayimurikira ubusambanyi, uzayimurikira ubujura? Ese Imana uzayimurikira ibyo wakoze urabyiteguye? Ese Kristo Yesu aje none hakakubaza ati, ko nakubwiye ngo uyobore iby'isi n'ibirimo byose, kandi bye kugutwaza igitugu ngo birinde bigeraho biguteza gukora ibyaha, uzasubiza iki? Imana itugirire neza. Hamwe n'ibyo rero, uri umutware w'isi, ntabwo waje kuba imbata y'isi. Abantu benshi batangiye kuba imbata y'iby'isi. Imana iturwanirire. Haleluya. 26 aravuga ati, 26, Imana iravuga iti, tureme umuntu agira ishusho yacu ase natwe, batwara amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'amatungo n'isi yose n'igikururuka cyose hasi cyose. Imana 27, Imana irema umuntu ngo agire ishusho afite ishusho y'Imana, niko yamuremye. Umugabo n'umugore niko yabaremye. Imana yakuremye mu ishusho yayo. Mu yandi magambo, ntabwo Imana yirabura, nta nubwo Imana ari inzobe, nta nubwo Imana ari ngufi cyangwa se ngo ifite uburebure cyangwa ubwoya. Ntabwo ari byo bishatse kuvuga. Ahubwo Imana yarakuremye iguha kamere yayo, iguha kugira urukundo, iguha kugira ubugwaneza. Imana igushyiramo ubumana bwayo kugira ngo uzajye ukora wapurika ibihwanye n'iby'ubumana bwayo. Ntabwo Imana yakuremye ngo ujye kuba umusinzi, umusambanyi, umwicanyi, uhinduke umujura ruharwa kugira ngo wumvire ijwi rya Satani ryo ugendana naryo. Garukira aho ngaho. Imana yaguhaye kugira ngo ube wuzuye urukundo, ngo ibyo wifuza ko abantu bakugirira ubigirira abandi. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Umurongo wa 28, Imana ibaha umugisha, Imana ibaha umugisha. 28, Imana ibaha
umugisha. Imana irababwira iti mworoke mugwire mwuzure isi, mwimenyereze ibiyirimo, mutware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ibintu byose bifite ubugingo byigenza ku isi. Kandi Imana irababwira iti dore mbahaye ibimera byose byera imbuto biri mu isi yose, n'igiti cyose gifite imbuto zirimo utubuto twacyo bizaba ibyo kurya byanyu. Umurongo wa 30. Haleluya, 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 haleluya. Umurongo wa 30 uragira ngo kandi inyamaswa yose yo mu isi n'inyoni z'ibisiga mu kirere n'ikintu cyose gikururuka mu isi gifite ubugingo mbihaye ibimera bibisi byose ngo bibe ibyo kurya byabyo biba bityo. Imana ishimwe kandi ihabwa icyubahiro. Turasoma umurongo wa 26, the verse 26. Let's read the verse 26. It says, the Bible says, then God said, and then God said, and now we'll make human beings, they will be like us and resemble us. They will have power over the fish, the birds, and all animals, domestic and wild, large and small. Verse 27 says, so God created human beings, making them to be like himself. God created you and make you as to be like himself. He created them male and female, blessed them and said, have many children so that your descendants will live all over the earth and bring it under their control. I am putting you in charge of the fish, the birds, and all the wild animals. Verse 29, it says, I have provided all kinds of grain and all kinds of fruits for you to eat. Verse 30, it says, in the name of Jesus, but for all the wild animals and for all the birds I have provided grass and leaf plants for God. And it was done. God looked at everything he had made, and he was very pleased. The evening passed and the morning came. That was the 6th day. Dear listeners, I hope that you understand very well whatever God created was pleased with them. And so you are created in the image of living one. God wants you to change from the evil do. Stop by sinning and try to obey your creation in the name of Jesus. Hallelujah. If God wishes, let's stop by here and let's read the last verse, 31. It says, Imana ireba ibyo yaremye byose nuko byari byiza buragora buracya, uwo n'umunsi wa gatandatu. Reka dugarukire ahangaha nshuti bakundwa, ariko nzi ko hari byinshi umenye uyu munsi wa none. Ese ahangaha urazirikana ko Imana yakuremye mu ishusho yayo? Ese urazirikana ko utabayeho ku mpanuka y'Imana, waje kubw'ubushake bw'Uwiteka Imana? Ahubwo we witwara ute? Ese ushaka kwitwara uko wishakiye? Ese ushaka gukora ibyo wishakiye? Uwiteka akuremye mu ishusho yayo ngo umukorere, ukore ibinezeza Uwiteka Imana Nyiringabo. Nkunda ijambo rimwe rikomeye cyane, ijambo riba mu gitabo cya Yakobo ibice 4. Reka tuarebe ibice 4, Yakobo ibice 4, Yakobo ibice 4, Yakobo ibice 4, umurongo wa 7. Yakobo ibice 4, umurongo wa 7. Yakobo ibice 4, dufatanyije twese turebe. Yakobo ibice 4, Yakobo ibice 4, Yakobo ibice 4, Yakobo ibice 4. Haragira hati Yakobo ibice 4, Yakobo ibice 4. Reka tuhasome
in the name of Jesus. Let's read Jacob ibice 4. Haravuga ngo intandaro z'intambara n'amahane yose. Uwo ni umutwe w'amagambo. Yakobo ibice 4 umurongo wa 7. Umurongo wa 7 haravuga ngo nuko rero mugandukira Imana. Iri jambo rirakomeye cyane ngo nuko rero mugandukira Imana. Nuko rero mugandukire Imana. Ese witeguye kugandukira Imana nshuti muvandimwe? Ese witeguye gukorera Imana nshuti muvandimwe? Witeguye gukorera Imana? Yakobo ibice 4 umurongo wa 2 haravuga ngo nuko rero mugandukira Imana ariko murwanye Satani nawe azabahunga. Mu yandi magambo, iyo urwanyije Satani araguhunga, kandi waramuka ugandukiye Imana nayo ikagusanga. Haleluya! Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Nuramuka uhagurutse ukarwanya Satani, mwambara imbaraga zose z'Imana, mwambara ubutware bwose bw'Imana kugira ngo mubashe kuzimya imyambi ya wa mubishya, kugira ngo mubashe kuzimya imyambi ya Sekibi kuri wa munsi mubi. Iyo Satani akugabyeho igitero agasanga ntabwo wambaye imbaraga z'Imana, arakurwanya. Nta kindi ni ukurwanya imbaraga za Satani cyangwa guhagarara kigabo muri urugamba rwa gikristo, ni ukurinda icyaha gisa nacyo. Nta yindi formule ibaho, nta yindi. Ni ukwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ubundi ukareka Kristo Yesu agatwarira mu mutima wawe. Satani yaje agasanga umutima, ingingo, buri gice cyose, ahantu hose wamaze kuba imbata ya Kristo Yesu. Reka twasome ahantu James chapter the book of James chapter 4 verse 7. So then submit yourself to God, resist the devil and he will run away from you. Hallelujah. So if you submit yourself to God, and the devil will run away from you. Don't you know this? God has given you the power overcome the devil in the name of Jesus. Even if you can add this verse 8, and it says, come near to God and he will come near to you. Wash your hands, you sinners. Purify your hearts, you hypocrites. Hallelujah. Do you want to be hypocrites, or you want to be with God? God is there waiting for everybody who wanted to repent. Do you want to repent today? Ese uyu munsi urashaka kwihana? Zamura ikiganza dusenge. Zamura ikiganza dusenge. Your hands up and let's pray together so that God can manifest in your life. Reka dusenge kugira ngo Imana ibashe kwirekana mu buzima bwawe. Haleluya. Biratubwiye ngo mwegere Imana, ngo kandi nayo izabegera. Ngo yemwe banyabyani mukarabe, namwe ab'imitima ibiri mwiyeze imitima. Haleluya. Let's pray in the name of Jesus. Ese kuki by'isi bigutwara? Fata icyemezo kizima muri uyu mugoroba. Uyu munsi fata icyemezo gikwiriye. Imana iguhumgisha. Reka rero dufatanye dusenge. Ndagusengeye muri aka kanya, kandi zamura ukwizera kwawe. Imana iragira icyo ikora. Haleluya. Uwiteka umwami Imana nyiringabo aragira icyo akora. Kadusenge mu izina rya Yesu. Uwiteka umwami Imana nyiringabo, sengeye mwene data na mushiki wanjye ufashe icyemezo cyo kwihana, cyo kureka ibyaha, akareka imitima ibiri, akareka gukorera Satani, ahubwo agakorera Kristo Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Ndamusengeye kugira ngo umukomeze. Ndamusengeye kugira ngo Uwiteka Imana umwambike imbaraga, umuhe ubwenge, yitandukanye n'icyaha gisa nacyo. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ndasenze kugira ngo wigaragaze ku buzima bwe, muhindure ubuzima, umurwanirire mu izina rya Yesu. Urakoze data kuko uri mwiza, urakoze yuko ubyumvishije kandi ubikoze. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Kandi sinasoza ntasengeye abababaye, imfubyi n'abapfakazi, abatishoboye. Uwiteka ikiganza cyawe gikore ku bafite uburwayi bwa diyabete, uburwayi bwa sida, uburwayi bwa kanseri, uburwayi budakira, indwara zidakira. Hari abataka imitwe idakira, hari indwara zituruka ku badayimoni, zitsindwe zose mu izina rya Yesu. Ibitero bituruka kuri Satani turabinanije mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze yuko ubyumvishije Mana, ngaho ikibonisha ibinogo bimazwe byawe n'ubundi iteka ryose. Amen.
Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Imana iguhe umugisha wo gukurikira iki cyigisho. Imana ishimwe kuko igiye guhindura ubuzima bwawe. Ngwino usengerwe ku buntu, sengerwa ku buntu nta kiguzi. Aho ujya bakwaka amafaranga, bakakwaka ibiguzi ngo tegera umukozi w'Imana, ariko giye ngusengera ku buntu. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Ni ukuri ndabakunda cyane. Imana nishoboza tuzongera dusubira ubutaha. Ndabakunda cyane. Imana y'amahoro ibane namwe aho muri hose. Shalom, shalom, shalom. Imana irabyubitse. Morodekayi ku marembo bamukatiye urwo gupfa. Imana inyuranye amaboko imutambagiza umurwa. Abari bamuhaye induru uwo munsi bamuha impundu. Imana yabyubitse nawe utaguha mwaramutse. Morodekayi ku marembo bamukatiye urwo gupfa. Imana inyuranye amaboko imutambagiza umurwa. Abari bamuhaye induru uwo munsi bamuha impundu. Imana yabyubitse nawe utaguha mwaramutse. Imana irabyubitse. Imana